위로로 하고 싶만 Io vi ho se vi gendanesa musima Yesu nashimwe mwene data shuti umusaraba mwibuke ko turi gusoma inkuru muri mwitabo cya Esteri twacyari kwisha cyawo cya gatatu ku murongo waho wa gatano haranditse ngo Hamani abonye yuko Mordekayi atamufukamiye ngo amuramye ararakara cyane abona yuko gufata Mordekayi wenyine aricyo ari ntacyo bimaze kuko bari bamubwiye ubwoko bwa Mordekayi nayo cyatumye Hamani ashaka uburyo bwo kurimbura Abayuda bose bari mu gihugu cya Asuwerusi cyose aribo bwoko bwa Mordekayi mwumvise uko bigenze twabonye uburyo Hamani byo kumuramya bya nawe rera bihawe ariko unibuke ko biri mu itegeko umwami yari ategetse ko abantu bose nibamubona bazamuramya none bizagenda gute ni haramukabonetse itegeko riri mu byo byanditse ndetse ryemewe n'abakomeye ariko rigambiriye kuramya abantu no gusuzugura Imana kandi Imana wowe muziranye nayo abo bandi bayizi abo wibuke ko hari abantu batazi Imana baba muri iyi si niyo mpamvu udakwiye gutekereza ko abantu bose bazi Imana uko urwego uriho wowe n'abandi baruriho kandi ntugatangazwe n'uko n'abantu bakomeye bashobora kuba batazi Imana wumva Asuwerusi aravuze ati mujye mumuramye tekereza ko kuba ufite umukozi nuko afite icyubahiro cyinshi kandi yaje ari umugaragu bagiye bamuramye ake cyabaye kiriho cy'ukuri ni igiki cyabaye cy'ukuri nuko Hamani ubundi ntiyajyaga nitaho kubo batanamuramya yari azi ko nta muntu utamuramye ubaho ntiyari azi ko ariho umuntu ushobora kwicara ntamuramye niyo mpamvu abakristo bakwiye gukizwa ku rwego rwiza bakagera ku rwego tudashidikanya ku byo twemera Hamani ntabwo yari azi ko hari umuntu ubaho utamuramye niyumvaga nta n'icyo binatwaye ariko byo biragitwaye kwica amategeko y'Imana kunyuranya n'ijambo ry'Imana biragitwaye ariko nzi kubasha gukura ibirenze ibyo nibwira inzira zawe n'ibihumbi kungirire neza gusa niyo utakura ibisa n'imisozi imbere yanjye nzakomeza nkwizere Hamani rero amaze kubona ko bamubwiye ko kumuramya bitabaye hari utajya ubikora abaza icyo umuntu yitwaza bavuga ngo ko ngo yitwaza ko ari umuyuda ngo imana y'abayuda ngo bagira indi mana ngo Hamani ngo asanga ngo kumwica wenyine ntacyo bimaze ngo ahitamo ko agomba kwica abayuda bose cyangwa se ubwoko bw'abisirayeli bose cyangwa se bene wabo na Hamani ariko uze kwibuka yuko Esteri ari umukobwa wa Mordekayi kuko niwe wamureze noneho twakwibaza ese buriya biragenda bite ko Esteri ari ibwamikazi kandi yarongowe na Asuwerusi agasimbura Vashiti none ko Hamani nawe afite icyubahiro cyinshi kandi yahawe n'umwami ari we mugabo wa Esteri ngo bajye baramya Hamani urabona rero ko bigiye kugenda hari igihe umuntu ajya agira ubukristo yumva bujenjetse ariko igihe kirageze ngo abantu bagire ubukristo buzima kuko itegeko nk'iri ngiri ryo kwica abakristo bazima cyangwa se ryo kubashakisha rizabaho ariko aha wibuke iki ngiki mwibuke ko niwemera kuramya Hamani ntacyo uba ariko nawe urabutakaje icyo uri cyo abantu benshi bagiye baramya ibintu bagiye batakaza umubano wabo n'Imana kugira ngo bamare kabiri
ariko icyo namaze kubona hari ikintu Hamani tuzabona yabwiye Esther yaramubwiye ngo ari cyatumye Imana kwimika kwa kugira ngo ugire akamaro mu gihe nk'iki. Hari igihe Imana ijyana abarokora ahantu kuhakorera bagira bakasanga ibyaha kandi abantu bakavuga bati ni akazi Imana guha Imana abikubwiye ariko uzayo ukirana kugeze kugupfa. Kugeze kugupfa bisobanura ngo ujye ugera ahantu wanapfa ariko ibyo wemera ibyo uhamya ubikore. Imana iguha umugisha, ntabwo nzi aho wirirwa n'aho uba ariko uzajya uhamya ibyo wemera. Imana iguha umugisha ikugirire neza. Now cool.